yagenda akambara ikarisa akaririmba akabyina agafata ikoma akishyiraho akaririmba. Ibyo ngibyo twebwe twarabikijijwe rero umugabo wanjye rero ntiyabura kubyemera mu gihe byose ndirimba ibintu byo kubwiriza ubutumwa bwiza. Yesu ndamwemera nawe ayanyemeza yankoreye ibitangaza ntashobora kurondora. Yesu ayanyemeza rambabaza cyane, mbese niyo ndi kubivugaho numva mfite agahinda kenshi muri ngewe, ku buryo byatumye nyine muri ngira emosiyo haza n'ijwi rero ry'indirimbo ndahiririmba rero nyisohora nyine muri icyo gihe. Indirimbo ivuga ngo birababaje. Nibyo urayivuga amarangamutima akazamuka. Usanga abagore bamwe barara inzara, abagabo barabakubita, abana babyariye iwabo ntabwo bafite n'isume, nta gitenge bambaye. Ndababwira ati mwabuze ikintu mukora? Ati twabuze akazi. Ubwo narabafashe ndabakusanya. Yes, mwe mwamaze gukora subscriber kuri Daily Vibers TV. Reka twongere tubaye ikaze mu biganiro byacu nkuko dusanzwe tubikora. Twe ntabwo dutinda ducishamo nk'ako kanya. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa navuga yuko ari umutumirwa w'umwaka muri 2021, cyane yuko twatomereye kubahereza showbiz, ariko cyane noneho uyu twabazanye no muri gospel, n'umuhanzi w'icyamamare uvuka muri aka karere kanyu. Agiye gutangira twibwira, aratubwira igihe yatangiriye umuziki. Mwicyo tubasaba nuko muza kudukurikira. Murakoze cyane. Reka tubakire kuri mikoro za Daily Vibers TV, hanyuma mutubwire amazina yanyu. Murakoze cyane. Nitwa Ingabire Janine. Muvuka muhe murenge? Muvuka muri umurenge wa Nyakabuye, karere na Karusizi. Hanyuma rero tugize amahirwe yo kubakira kuri Daily Vibers TV. Navuga yuko ni ibintu bidasanzwe cyane. Dukunda kwakira abantu b'ibyamamare mu byiciro bitandukanye, ariko no tutarageraho twakira umutegarugori nkawe. Mbona ushobora kumaza igihe kinini muri uyu muziki, cyane uri indirimbo zo guhimbaza Imana. Uyu murimo wawutangiye ryari? Muri 2018. Wawutangiye 2018. Icyo gihe ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 30. Hanyuma niki cyatumye winjira muri uyu murimo cyangwa muri inganzo yo kuririmba indirimbo twavuga ko zihimbaza Imana? Mu busanzwe cyatumye ninjira muri gahunda yo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana nuko nari mbifite nk'impano muri ngewe, numvaga mbikunze mu buzima bwanjye, mbese nkunda kuririmba. Waba warabitangiriye muri korali cyangwa ni ibintu wagiye kuryama buke mu gitondo urabirota? Ni ibintu nakuriyemo nkiri umwana. Kuva nkifite imyaka nk'icumi nagiye nkunda kuririmba cyane muri École de Dimanche, kugeza ndangije kwiga no muri university nararirimbye muri Jehovahire. Mbese ubuzima bwanjye bwose kwari ukuririmba. Ati no muri university wararirimbye. Hanyuma kubera iki byabaye ngombwa kutangira no gusora ibihangano byawe bisa naho ukerereho gake, cyane ko watangiye ufite imyaka 10 ukaza gutangira gusora ibihangano byawe ufite imyaka 30? Byose buriya biba biterwa n'ubushobozi. Buriya iyo umuntu akiri umwana nta bushobozi aba afite, ariko aba yiyumvamo impano yiwe. Ariko iyo umuntu abonye ubushobozi nyine arabikora. Wenda ubushobozi niho nari nkibubona, aho mbuboneye rero nibwo nabikoze. Hanyuma hari abo bari kumva turimo turaganira akavuga ati se n'umuhanzi, ati yabanje akaducisha wenda akatwibwira mu buryo bwa gihanzi. Nta buryo ushobora kuba wakora akantu bya binde abantu bakunze kwita ngo ni freestyle, ni nk'ikivugo muri makeya ku ndirimbo yawe ikundwa n'abantu benshi, yenda ugire gato tunyuriremo twumve. Yesu ndamwemera nawe ayanyemeza
yankoreye ibitangaza ntashobora kurondora, Yesu ajya anyemeza. Wow. Ufite ijwi ryiza cyane. Ntabwo ari cyane ariko bizaza. Birimo kabisa, numva uhogoza neza cyane. Tugarutse rero ku nganzo zawe, ugize gutyo usohora indirimbo ku myaka 30. Iya mbere wasohoye yitwa ngo iki? Indirimbo yanjye ya mbere yitwa Amaraso ye. Nk'iyo Yesu ataza kuducungura, ninde wari kutwitaho? Amaraso ye yavuye niyo ajya twoza ibyaha. Ndi kumva abakunzi bacu bakomeje kuryoherwa, ariko tugarutse inyuma, ubuhanzi bwawe mu by'ukuri ubutangira wabutangiye ari mu rwego rwo kwishimisha cyangwa wabukoze nk'ubuhanzi uteganya ko ushobora kuzakubyarira inyungu? Urumva ntabwo ari mu rwego rwo kwishimisha cyangwa uzambyarira inyungu, njye nabikoze ngira ngo mbwirize ubutumwa bwiza. Icyo washatse kubicisha mu ndirimbo utafashe Bibiliya ngo ujye ku aba ari ujya gukoresha ubwiriza ubutumwa? Nuko urumva ngitangira nabwiye ko nkunda kuririmba mu buzima bwanjye. Kuririmba rero bya n'ijambo ry'Imana ravuga ngo nimba ubabaye usenge n'ishimo uririmbe. Ni umuntu rero uhora wishimye, ntabwo nkunda kubabara cyane. Mbese indirimbo zampaye umunezero muri ngiye mu buzima bwanjye bwose. Niyo mpamvu rero nazihisemo ko ari byo nagombye gukora binezeza Imana. Hanyuma mu myaka ishize iririmba kugeza ubu ngubu, urabona aho washaka kugeza ubutumwa bwarahageze? Ubutumwa bwarahageze, ariko ndacyakomeje kuko nyine abazumva zirabanezeza. Ubutumwa aho bwagomba kugera bwarahageze, kuko abumva indirimbo zanjye baranezerwa. Mbese ziranezeza abantu cyane cyane, zirimo ijambo ry'Imana, zirimo ubutumwa bwiza, zirimo Yesu. Nakunze kuririmba kuri Yesu cyane kuko nyine Yesu ndamukunda cyane. Buriya indirimbo zanjye zose muzasanga harimo Yesu, uko mwemera, ibitangaza agenda akora. Nibyo bintu nakunze kuririmba kandi mbona bifasha abantu. Uragira uti ubona bifasha abantu. Kugeza ubu ngubu amaze gusohora indirimbo zingana iki? Izaba zarakorewe amashusho ni indirimbo zingana gute? Ese ubundi izo ndirimbo za audio zaba zaratunganyijwe nande? Amashusho yo kugeza ubu ngubu urabona ari ku ruhe rwego? Urebye ubona biri ku rwego rushimishije, kubera ko umuntu wankoreye izi ndirimbo audio yitwa Prosper, ni uw'i Kigali. Amashusho nayo yakozwe n'uwitwa Zabiro. Buriya kandi ni uri na Rusizi. Iterambere ryageze hose, Rusizi nayo irashoboye. Iyo uzirebye ubona nta kibazo, ntacyo bitwaye. Hanyuma abahanzi muri rusange bakunze kugira imvune zo kuvuga ngo habuze amafaranga yo kujya muri studio, bahabuze uburyo bakora audio, uburyo bakora video. Ubu bushobozi bukura hehe bukubashisha gukora indirimbo zigera muri 10 na zingahe? Indirimbo nakoze nani bagiye kuzibabwira, ni indirimbo 10 za gospel n'indirimbo imwe yo kwibuka. Izo ndirimbo rero nagiye nzikora mu bushobozi buke, nagiye nishakishiriza. Urumva wenda nkirangiza kwiga university ntago nahise mbona akazi, ariko nagiye nkora imirimo yamfasha. Nakuye amaboko mu mufuka ndakora. Rero uko mbonye amafaranga make nkavuga ati reka nze nsohora indirimbo imwe imwe. Mbese mbona ndazibonye, tumbishimira Imana. Hanyuma warangije kaminuza urakora, ubushobozi buragenda buraboneka. Ndakureba nkabona umeze nk'umuntu kiri umuseribateri, niba ariko bavuga kiri single, niba ariko babivuga kukuntu ugaragara. Ariko se nibyo cyangwa wapi? Ubu njye mfite abana 5. Ntago bishoboka. Mfite abana 5 n'umugabo.
ndubatse. umukuru afite imyaka ingahe umuto afite ingahe? Umukuru afite imyaka 10 umuto afite 2. Byiza cyane. Hanyuma muri ubwo buhanzi bwawe ntabwo umugabo wose yajya gushyigikira kugira ngo ukomeze ukore n'izindi cyangwa se n'izo ngizo wabanje kuvuga ko ubushobozi wabwishakagamo cyangwa ubirimo umugabo atabyishimiye? Umugabo ntiyabura kubyishimira. Arabyishimira cyane nyine. Buriya ibintu atakishimira ni uko wenda najya mu bintu byo kuririmba indirimbo zidahesha Imana icyubahiro, ziriya zindi ujya ubona ubwo ngubwo. Niko hari abantu ubona baririmba, urumva umuntu akaba yagenda akambara ikarisa akaririmba akabyina, agafata ikoma akishyiraho akaririmba. Ibyo ngibyo twebwe twarabikijijwe rero. Umugabo wanjye rero ntiyabura kubyemera mu gihe byose ndirimba ibintu byo kubwiriza ubutumwa bwiza. Aranshyigikira. Mbese ndi umusitari wa Yesu. Imana ikwishimire cyane. Ntiyabura nawe kunshyigikira. Hanyuma tugarutse inyuma, abahanzi mukunda kugira ibibagora cyane nko gusaba kuba wabona nka interview, cyane ko muri aka karere harimo ibitangazamakuru byacu bikeya bishobora kuba yenda bikora mu buryo bwa audio. Natekereza ko mu mashusho ho nta uretse ibikora kuri murandasi biragoye kugira ngo bihasange. Ariko ikibazo nshaka kukubaza ni iki ngiki: kugira ngo umenyekanishe ibihangano byawe ubinyuza mu zihe nzira? Urugero ndashaka kuvuga mu gihe ushaka gukora nk'amakonseri, mu gihe yenda covid ari taraduka byarakoroheraga, ese washaka kujya ku maradiyo kugira ngo ugire icyo uvuga ku bitara muri gutegura abakunzi bawe, icyo gihe wabonaga ari inzira ikoroheye ko abahanzi bakizamuka cyane bakunze kugira icyo kibazo? Byari ibintu byiza, nta kibazo. Mbere ya covid twararimbaga mu giterane, mu makwe, ukabona abantu birabanezeza. Ariko urabona covid aheze nyine, ubwo ibihangano byacu turi kubimenyekanisha tunyuze kuri channel. Hari channel mfite nyuzaho ibihangano byanjye yitwa Nyakabuye TV. Nyuzwaho izo ndirimbo zanjye kubera ko turi groupe. Hari n'abandi banyuzaho n'izindi, tukanyuzaho n'amakomedi n'amafilime kugira ngo tumenyekanishe mbese impano zacu. Tukumva mwareshashye ibisubizo. Hanyuma tugaruka ku buhanzi bwawe. Ubuhanzi bwawe bwaratangiye kubyarira inyungu mu buryo bw'amafaranga? Ntabwo biratangira. Kubera iki? Ibitaramo wakoraga ntabwo bakwishyuraga? Ntabwo njya nishyuza ibitaramo. Ntabwo nishyuzaga, nakoraga umurimo w'Imana tu. Hanyuma umuntu yakibaza ubushobozi bwatumaga uhamagara abantu bagahurira ahantu hamwe ukabaririmbira. Nzi ko bisaba abacuranga, tuzi ko bisaba aho muhurira, imiteguro y'ibyo byose byavaga he? Byavaga mu bushobozi bwanjye. Ninjye wabyishakiraga mbese. Bivuze ko nta zindi nyungu uteganya gushaka mu buhanzi bwawe, ubwo uzakomeza gukora umurimo w'Imana ubwiriza ubutumwa bwiza gusa? Buri Imana niyo imenya ibizaba ku muntu, cyangwa se icyo hari igihe umuntu akora ikintu ntabazi inyungu zacyo ziza nyuma y'Imana ibishatse. Rero ngewe ntazo nteganya, ariko Imana nibishaka izabikora. Yego. Hanyuma rero kugeza ubu ngubu indirimbo yawe ya nyuma uheruka gusohora ni iyihe? Wayisohoye mu wuhe mwaka, ku yahe matariki? Indirimbo ya nyuma mperuka gusohora ni indirimbo ivuga ngo birababaje. Nayisohoye mu kwezi kwa 4 k'uyu mwaka mu gihe cyo kwibuka. Indirimbo mbese igintera agahinda. Ubusanzwe jenoside iba, nari umwana muto ufite imyaka 7, ariko nkimara kumva amateka yayo ni ikintu cyankoze ku mutima kirambabaza cyane. Mbese niyo ndi kubivugaho numva mfite agahinda kenshi muri ngewe, ku buryo byatumye nyine
muri nyengira emosiyo haza n'ijwi rero ry'indirimbo ndahiririmba rero nyisohora nyine muri icyo gihe. Indirimbo ivuga ngo birababaje. Nibyo urayivuga amarangamutima akazamuka, ariko umuntu yakibaza ngo kubera iki nyuma y'imyaka 27 ishize harabaye jenoside yakorewe abatutsi, kubera iki gihe ari cyo gihe ugiye wasora indirimbo? Ntabwo waba warakererewe ubu ngubu? Wenda niho nyine nari nkiye emosiyo yawe yarizije, niho mbese nyine ijwi ryayo ryari ryanjemo ndayiririmba. Wenda mu agace kayo gatoya karavuga ngo birababaje kubona abantu bazira ubusa, birababaje kubona abantu bazira uko barembwe, birababaje cyane. Muri make nyine niho nari nkimara kubona iryo jwi ry'iyo ndirimbo muri uyu mwaka, nyine niyo mpamvu ariho nayisohoye. Birababaje kubona abantu bazira ubusa rwose, ni ikintu cyumvikana. Ariko nyuma y'indirimbo urateganya gusohora izindi zijyanye na gahunda yo kwibuka kugira ngo ukomeze kwibuka cyangwa dukomeze kwibuka amaraso y'inzirakarengane biciye mu bihangano? Ndabiteganya. Waba waranditse indi? Hari indi nanditse, nyine nuko ntarajya kuyikoresha. Yes, reka tubibutse yuko turi kumwe n'umutumirwa wacu kuri mikoro ndetse na televiziyo za Daily Vibers TV. Turi mu kiganiro navuga yuko ni ikiganiro kidasanzwe, kandi twaba turi kumwe n'umutumirwa udasanzwe nanone. Uyu munsi rero yababwiye yuko yitwa Ingabire, niba ntibeshye. So Ingabire rero tugarutse ku buhanzi bwawe, warimo uvuga yuko uzakomeza gukora uyu murimo cyane cyane wo kubwiriza ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo, ariko kubera icyo utarateganya kongera gufatanya n'abandi udafatanya n'abandi bahanzi ngo mbe mwakora nka korabo wenda y'indirimbo? Wenda bishobora kuzagera tugafatanya, ariko ubu ntabwo ndabona dufatanya, ariko benshi baba babyifuza, nuko igihe nyine kitari kubitwemerera. Mu buhanzi wifuza kuba wafatanya nabo mugakorana wenda nka korabo harimo nde? Abo nifuza cyangwa se bo bakwifuza? Abo nifuza buriya harimo Elevani, muramuzi, ni umuhanzi, mbese ni grande seri wanjye kuko yarambanjirije, ni uwinaha iwacu Rusizi, rero ngomba kumwigiraho byinshi, numva ntacyo dufatikanyije nta kibazo. Nibyo koko, Elevani ni umuhanzi mwiza wabicishijeho, ariko umuntu arebye aho igihe kigeze ashobora kuvuga yuko ashobora kuba ari umuhanzi wazimye. Ntabwo byaba ari ugusubiza impano yawe inyuma? Ntabwo ashobora kuba atarazimye, ahubwo nyine akeneye izindi mbaraga. Urumva nimba ari kugenda asaza, natwe tukaza dugifite imbaraga z'ubutoya, twaza tugafatanya twese tugaterana mbese imbaraga tugakora, nawe akongera akazamuka. None se uri umukristo wa ADEPR? Niba uri umukristo wa ADEPR, kugeza ubu ngubu ADEPR gufasha iki mu bihangano byawe cyangwa kugira ngo ukomeze ubwirize ubutumwa bwiza? ADEPR rano umubyeyi wanjye, niho nakuriye, bamfasha byinshi, no kugira ngo nziririmbe nibo bamfashije, kuko niho nazamukiye. Bamfashaga mu makorari indirimba, bakampa umwanya mu nyigisho. Buriya usabye umwanya wo gushima bakawuguha no kuririmba, nta kintu bataba bagukoreye.
kandi urabona igihe aba ari gitoya rero iyo bigomaga bakampa indirimbo nkaririmba baramfashaga cyane kugira ngo namamaze ubwo butumwa. Hanyuma se akabazo k'amatsiko ko warashatse ufite n'umwana w'imyaka 10 nk'uko umukuru niko watubwiye, kubera iki mu ndirimbo zawe udafatanya n'umugabo wawe ngo haze mu ijwi rye muri audio? Ijwi ryiwe buriya wumvishe neza waryumva maririmbo. Hanyuma rero tugiye mu buzima busanzwe, tuvuye mu buhanzi. Ubuzima busanzwe rero tugiye kubaza se nyuma y'umuziki, nyuma yo kuririmba, ubundi Ingabire Jeanine akunda iki? Nyuma yo kuririmba nkunda gukora, nkunda akazi ni kazi. Kazi ni kazi bwoko ki? Kazi ni kazi mbese akazi kose ndagakora kambyarira amafaranga binyuze mu nzira nziza. Hanyuma se hari siporo nimwe ujya ukora? Siporo ndabikora. Kuriyi? Nkora siporo yo kwiruka, yo gusimbuka umugozi. Ukaba ukunda kurya iki? Nkunda kurya agatoki. Yes, agatoki nibyo abadamu benshi baragakunda. Ukunda kurya agatoki, ukabukunda kwirukanka ndetse no gusimbuka umugozi. Ibyo ni by'agaciro cyane. Hanyuma Ingabire, mbere yuko dusoza ikiganiro cyacu, watubwiye yuko ari ibintu byinshi ugenda ukora, utubwira ko ukora akazi ariko kose ushobora kuba wagakora. Ahantu rushatse kuvuga iki? Aho narishatse kuvuga ko mbese utagombye kuba wicaye, wagombye gushaka ikintu ukora icyo ari cyo cyose nibura ku munsi ukagira ikintu winjiza mu mufuka, kuko ubuzima turimo muri iki gihe ni amafaranga. Nta kintu wageraho utabonye amafaranga. Rero nubwo turirimba dusenga tugomba gukura mu maboko mu mufuka tugakanakora. Muri make rero hari ibintu byinshi nge nagiye nkora nkimara kwiga kurangiza university, nabaye umushomeri nyine mvuga ni kuriya ngo utaba ufite akazi ka leta. Iyo udafite akazi ka leta abantu benshi bazi ko ari ubushomeri, ariko mu by'ukuri ntabwo ari bwo. Wagombye wowe kwishakira imirimo ugashaka ikintu wakora kugira ngo kiguteze imbere. Rero nanagiye ikintu cya mbere nakoze nkimara kwiga, nashatse kwiga imyuga, nshaka abantu banyigisha ibyo bazi, kuko nari ndangije kwiga diplome yanjye nyifite A0 ifite distinction amanota meza. Ndavuga ati nubwo nyifite nkaba nteganya kubona akazi, nkaba ntarakabona, reka nshaka imyuga mike nige ndebe ko nzajya mbona amafaranga nibura n'igihumbi ku munsi. Niha gahunda rero yo kwiga, ndagenda mbese nihaye intego yo kuza nsevinga 100 ku munsi, igiceri cy'ijana. Ndavuga ati sinzakibure ku munsi cyo kubika. Twarikoze turi abantu 7 bwa mbere mu ishuri ryacu, tukijya kurangiza dukora iryo tsinda tugita cycle investment. Ubu twakoze banke, igiceri cy'ijana twarakibikije, ubu dufite banke i Kigali. Twakoze kubera ibitekerezo no kwicara tukajya inama, tukavuga ati mu bushomeri tureke kwicara dushake amafaranga. Ijambo gatoya uruvuga ngo mwakoze banki i Kigali uhereye ku giceri cy'ijana, ibintu ntabwo uri kuvuga, ntabwo uri kurota kandi mo nari kumanywa. Ntabwo ari ukurota, buriya nta kintu kidashoboka. Iyo banki yitwa gute, mwayikoze gute? Iyo banki yitwa Cycle Investment Cooperative. Twayitangiye nyine tukirangiza kwiga. Buriya abanyeshuri bari gusoza baravuga ati se ko tugiye kurangiza kwiga, nyuma yo kwiga turakora iki? Twishyira hamwe nyine twanzura ko tugiye kuza tubitsa igiceri cy'ijana ku munsi. Turakibika, turangije dusaba uburenganzira nyine ku babishinzwe, ku mabanki yadukuriye, tuyigisha inama, adutera inkunga. Mbese iyo ni hariya kuri yereka nigaga. Ubu ngubu nyine twafunguye iyo banki yacu
ari gukorera hariya mu Gakinjiro. Ubwo rero nuko ibyo ngibyo nibyo twatangiriyeho, mbese nibwo buzima natangiye bwa mbere. Icya kabiri nyuma yaho ikindi kintu twakoze, naragiye niga gukora envelope. Urabona ibintu byo guca amashashi byari bije, amasashe bayaciye, urabona hakenerwaga envelope nyinshi zikabura. Ndagenda negera abamama mbonye bari gukora envelope kandi mbona ni byiza, barabinyigisha. Nkimara kubyiga naramanutse nza mu cyaro. Ngeze mu cyaro usanga abagore bamwe barara inzara, abagabo barabakubita, abana babyariye iwabo ntabwo bafite n'isume, nta gitenge bambaye. Ndababwira ati mwabuze ikintu mukora? Ati twabuze akazi. Ubwo narabafashe ndabakusanya ari 7 mbigisha gukora envelope, mbese zabatejeje imbere ntiwareba. Ubarebye nabo baravuga, iyo bambonye nyine baravuga ati warakoze. Rero icyo ni ikintu nakoze cyo kwigisha abo bakobwa babyariye iwabo, mbigisha gukora envelope, birabafasha mu buzima bwabo, barambara igitenge bakabona imyenda bambika abana, ubuzima bugakomeza. Bo nyuma y'ibyo nabwo byo kwiga gukora envelope, naragiye niga gukora isabune. Ubu ngubu bifite na certificate, nkora isabune y'agati, nkora isabune y'amazi, nkora shampoo yo gukaraba umusatsi. Mbese nize kwihangira imirimo. Ahubwo ndikumva utari umuhanzi, uri na rwiyemezamirimo. Ndi rwiyemezamirimo nyine nk'uko ubivuze, ntago beshe. None byose biragenda uko wabikoze, yaba arabo wafashije nawe ku giti cyawe, urabona bitera imbere? Biratera imbere nyine gake gake kubera ubushobozi bukeya, ariko igihe nikigera nkabona ubushobozi cyangwa nkabona abaterankunga, ndatekereza bizagirira benshi akamaro, kuko nzafasha urubyiruko ruri kurangiza kwiga, bigisha iyo myuga bagira icyo bakora nabo. Ko numva umushinga wawe ari mwiza kandi ukaba ufasha urubyiruko, abagore badafite imirimo ndetse n'abana b'abakobwa babyariye iwabo. Kuki utabigejeje mu nzego bwite za leta ngo iki gitekerezo cyawe babashe kuba bagushyigikira, ko numva gishobora kugira umumaro abantu benshi? Igihe ni iki nyine kugira ngo bitangire. Ubu ndatangiye kugira ngo babimenye. So numva ari byiza cyane, bishobora no gufasha cyangwa kubera isomo abandi badamu hirya no hino, ntibazajya bacungira ku by'abagabo babo gusa bashatse, nabo bakaba bamwe mu bashobora gukora imirimo ishobora gufasha urugo cyangwa gushyigikira abandi. Hanyuma rero nk'uko twabivuze, twagomba kugira intangiriro ariko tukaza no gusoza ikiganiro cyacu. Muri aya masaha rero turagira ngo utubwire icyo wifuza cyangwa se ubutumwa ugeneye abakunzi bawe kugira ngo bagushyigikire mu bihangano byawe. Banje no kubasuhuza no kubashimira ko mwakurikiranye ikiganiro, ariko icyo mbifuzaho nyine nuko mwakura amaboko mu mifuka, mugakorera Imana ndetse mukanikorera. Muri make rero ndumva mu buzima bwawe bwa buri munsi wagombye kugira intego yo kuvuga ngo ese ndabaho gute, haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri bisanzwe. Mbese mwagombye gushaka icyo mukora kugira ngo mwiteze imbere. Nta mpamvu yuko umuntu w'umukristo yasabiriza, Imana ntago yabyemera. Imana rero ikomeze iduhezagize, iduhe n'umugisha, ibampera umugisha mbese kubyakira. Akajambo ka nyuma rogera, akajambo kamwe gusa ubwira umugabo wawe n'abana bawe. Ndabakunda cyane. Ndabakunda cyane. Murakoze cyane rero kuba twari tugize amahirwe yo kubana n'umuhanzi ukomeye, umuhanzi nakwita yuko ari icyamamare mu buryo bw'umwuka. Ni umuhanzi uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, ubimazemo igihe kirekire kandi wakoze n'indirimbo nyinshi cyane zigera kuri 11 zose zikoreye amashusho ndetse zageze no hanze. Kuri ubu ngubu abazishaka yababwiye yuko mushobora guca kuri channel ye ya YouTube. Icyo tubasaba ni kimwe, nuko muza gukora kuri Daily Vibers TV mugakanda subscribe. Murabona muri telefone zanyu ahantu hari akantu k'umutuku, mugakandeho, nimurangiza mujye hirya ahantu hari akazogera, mujye mubasha gukurikira ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe. Ntabwo ari iki kiganiro gusa, tubararikiye n'ibindi biza gukurikira. Nge na Joy, naho ubutaha.